Forgive. Sha, nkubwire, suribuka muri weekend ngenda mu dusohoka, noneho twasohokeye ahantu, noneho harenze bya danger. Se ko warakaye? Ntabwo narakaye. Ibyo rero byo kujya unyumva nawe uvuga igihe. Mwese mvuga iki? Wari ukiri kumbwira ahantu mwasohokeye. Nyine kwanza gusa nyine ikintu cyambabaje ni ukuntu tutajyanye. Tuzajyana ubutaha. Byarize. Uzabwire mama. Mama ngewe ikintu ntabwo nyine ndabimubwira nkabimubwira, ariko nyine bikarangira ashatse impamvu zo gutuma nyine usigara mu rugo. Igihe kiba kitaragera, nikigera azanakwibwirira. Ndabihaze, birahaze ibintu byo kugenda njyenyine nkaho nafite umuvandimwe. Niyo tuzajyana se ari igihe se? Cyangwa tuzapange twijyane. Njyewe maze nyine kujyana mama. Ubwo yaje asamburamo iki gipangu, ukuntu yavuga ko azavuga nemerewe gusohokamo hano ngiye guhaha gusa cyangwa Rero nanjye ikintu cyose azabimbwira byamushitinga noneho. Oya. Ni ukuri. Umenye ko ari mama arira. None se kubera iki akora ibintu nyine tutumvikanye? None se ujya ngo mwumve? Ejo bundi naramubwiye, urumva, naramubwiye ati ngiye rwose Pepina, ntabwo nshaka ko azajya akomeza usigara mu rugo kandi abandi ngonga gufata neza. None nareba ukuntu aba ari kugushitinga, noneho ari amasaha y'ijoro, numva bingeze hano. Nyerega ndi mukuru, none se? Azi ibyo uvuga ngo uri mukuru, ni ngombwa se? Ese uba ngo ubyuke ugakore? Ntanagakora. Oya. None Akawe ejo bundi karahari. Ejo bundi wari kuzinga, niba uri kuzinga imyenda atetse. Nagize Imana arantekera. Ese yari yabaye iki ubundi buryo? Ntabwo mbizi, yabyutse neza. Rero niviriye ku muhanda, ndaje ari guteka, ndamubaza nyine se kubera icyo Delphine nyine umufata kuriya, ngo oya, ngo mufata neza. Ndase neza gute? Mwihorera nyine, ariko igihe kizagera, abandi igihe kizagera buriya. Icyo rero, icyo gihe nicyo nshaka kumenya ngo ni Neza akeneye urihutisha igihe. Akeneye kumbwira. Keretse ufite ukuntu wakwihutisha ibihe, ariko ntabwo byakunda. Rero niba bitakunda, urumva ni ukubireka gutyo nyine, bizikora. Njyewe mubwiye, nubwo muvuga ngo ndacyari umwana, njye ntabwo nkiri umwana ku buryo ntakwipangira ibintu. Ngenza keretse nubyanga, wowe ukamutinya ngo ntabwo twagenda. Kwita bansohora, ndetse nibasohora uzishima? Tuzajyana. Ariko we usige mama. Mama se Usige kumusiga? papa. Bagasigara. Maze twijyane. Kugira ugende. Ariko tuzagenda, hasi hari igihe. None nta nkuru nshyashya mfitiye? Ahubwo se mbwira, uriya mutipe mukunda bitebye? Ah, meze neza tu, si umubona se, si mwiza? Mbonye ibyo ubwira. Numbonye. Ngo ni iki? Udashimye kuri njye, Mana yanjye, bigenze bite? Ndamwanga, mwana nyagasani. Ndetse namukubwiye, ndetse mbikubwira cyagiye ko ntacyo babigizeho tu. Mbwira ukuntu wanyiganye kwambara imyenda y'umutuku. Ese nari mbizi? Utabizi? Ntabwo nari mbizi. Cyangwa usigaye untekereza cyane? Wapi. Yego. Ni Imana yabishatse. Hanyuma ugahita wambara umutuku wose mbera ku birenge kugera hano, nanjye nkambara igice kimwe. Neza, kuki utambaye hasi n'umutuku? Umupira urawubona ute? Nta kintu utwaye. Hari igihe kimwe tuzasohokana njyewe nambaye umutuku ahantu hose, nawe yambaye umutuku ahantu hose, urabyumva ute? Byaba bisa nabi. Gute se? Umutuku ntabwo ari mwiza. Ngaho rero nkopeza twumve ukuntu ubyambara. Basi uzabe wambaye ibara rimwe hejuru, ryambaye hasi. Bibe Nka gutya? exchange. Ariko nyine asa, ariko ntambaye umutuku hejuru nawe hejuru cyangwa. Atari Umukara. amabara asa. Nambara umukara ahantu hose nawe wambara umutuku. Wambare umukara hasi, nkwambare hejuru, wambare umutuku hejuru, nkwambare hasi. Hari ibintu bigezweho byo kwambara umweru, ntabwo bikunda. Kubera iki? Kuki udakunda kwambara umweru? Oya, ntabwo tuzayambara. Ni Wenda irihe bara ntari ukunda mu buzima bwawe? Pink, kandi pink ni iy'abakobwa. Burya pink isa gute? Pink susi nakubwira gute? Niba mu Kinyarwanda ari kidoma, maybe ko ari iyo ngiyo, ntabwo nyizi gusa. Sinzi, ikidoma ndakizi. Yego, ntabwo warimenya. Ariko kubera iki buri gihe iyo tugiye kuganira kuri mama wawe uhita umbwira ngo tubice ku ruhande? Ntabwo igihe kiba cyakagera. Hari igihe tuzabiganiraho. Hari igihe tuzabiganiraho. Nagufata nabi. Oya, tuzabiganira, haracyari igihe. Gusa wambwira. Tuzabiganira. Cyangwa hari ikintu umpisha? Oya. Nta kintu umpisha? Nzabimenya amaherezo ubwo mwana wanyu yagiye he? Ntabwo mbizi, ariko yagiye mu kanya, ntabwo hashize akanya. Wowe wari umeze ute? Njye siko mba ngutekereza. Nyine ibyo havuyeho ibyo, wari umeze ute? Meze neza. Okay. Ikintu mba nshaka mu buzima bwanjye ni wowe gusa. Uzambona. Nzakubona kandi turi kumwe. Uzambona by'iteka. Ntugumane, utari bugende, mbyuka nkahita nkubwira ngo waramutse, urabyumva ute? Bizaba nese Imana yabigiyemo, nta kintu kitakora, bizaba. Kuva waranyemeye bizakunda. Rero taha. Kubera iki? Taha uzagaruke ubundi hari ibintu ugiye gutunganya. Sibyo? Mama wahari. Genda, nta kibazo, twongera tuvugane, nzakubwira. Mbwira. Genda mu rugo, ukumva uzagaruka, nta kibazo, sibyo? Kandi wakoze kunsura. I'll forget. Ooh, I'll forget.